noneho tugiye gukora iyihe ikurikiye? ubu tugiye gukora ikawa yitwa Spanish latte. Spanish latte. Ni ukuvuga ngo mu mategeko hari ingredient agomba kuburamo cyangwa se igikoresho nyirizina cyabugenewe gukora Spanish latte cyo twita condensed milk. Ikurikiye ubu tugiye gukora ikawa yitwa Spanish latte. Spanish latte. Ni ukuvuga ngo mu mategeko hari ingredient agomba kuburamo cyangwa se igikoresho nyirizina cyabugenewe gukora Spanish latte cyo twita condensed milk ariyo yiyi hano. Mu Condensed Gifaransa bayita lait concentré. milk. Ni ukuvuga ngo umanura ikawa twita espresso ubuze amagarama yayo n'amamiritiro yayo amagarama uba wakoresheje hanyuma ukaza kuvanga n'amata wagize gute washyuhije ku tugende mashini dukomeze akazi ahubwo twagiye directive duhite tubibona atabikorwa. Okay. Ibyo ukora byose bigomba kuba biri mu isuku n'ahantu ikawa imanukira ugomba kuba flashing kugira ngo ibintu bise neza. Buri kintu cyose kiba kiri ku mibare yego hari icyo twita dosing amagarama agomba kujya muri potafilita. Iyi mubona nakoresheje yitwa tampa dukora icyo twita distribution and then tugatampinga kugira ngo habeho ziriya mbaraga zituma ikawa ifatana ibise mu buryo buri fine. So iyo ifatanye imashini iyo iza gukoresha imbaraga n'amazi ashyushye kugira ngo habeho extraction ni nko okay. kuyikamura mbega umuntu yibagiwe step imwe yo hepfo. Exactly ni ukuvuga ngo hari ikindi kintu uba umaze gukora kitari cyiza gishobora kuza kwangiza profile test y'ikintu okay. ugiye gukora. Guys mukurikire cyane hano n'ubyica gato bizahita bifata. Urabona ko ikawa iri kumanuka nk'ubuki. Ubuki buri kumanuka nicyo twita honey flow. Honey flow. Iriya honey flow rero ni ikubwira ko espresso yawe yamanutse neza nanone ukaba careful kubera ko haba ariyo extraction time hakaba n'amamiriritiro ka espresso yawe igomba kutarenza. So twebwe hariya twabonye espresso ihagije gisigaye no gushyushya amata tukaza no kuvanga na n'ikawa dufite hano ariko abivanga mu buryo buri professionnel ku buryo cyuza no gushyiraho at oho cyo twitaza ibikibazo sasa tugende ahangamba bwire yuko ibi bintu muri kubera tugiye kubereka ntago ari impanuka ni ibintu mubona kuri YouTube ariko right now muri kumwe na champion 2017 from Oman. This is champion ibyo mwabonaga kuri YouTube abanyamahanga bakora tushobora kuzatangira kubibigisha namwe mu minsi iri imbere abanyarwanda natwe tugakora ibintu bakaza gushaka amasomo ari mu Kinyarwanda mu Cyongereza ndetse no mu Gifaransa. Stay tuned tugende izakayika.
ibintu byose ukora rero kubera ko uburi mu gukora business uburi gucuruza uburi gucuruza ubuza amagarama agomba kujya muri mu kinyoga cyawe ugiye gukora at least ugomba gushyiramo amagarama 35 kugeza kuri 40 akakayiko kamwe kaba gafite amagarama 11 okay so turashyiramo utuyiko utuyiko dutatu cyangwa tune oh okay ariko abantu ntago bagikunda ibintu biryohera cyane niyo mpamvu tugomba gushyiramo dutatu no kugabanya amasukari turashyiramo dutatu turaba duhagije ndagira ngo nawe nuza kunywa kuyikawa ngo ukore uzatanga ubuhamya kuko ni ibintu tutamenyereye inahangaha kuko atari uko ubwo wenda tuzi ibikoresho kubwo hakiri ikibazo cy'ubumenyi ariko tugiye kuzabikemura mu minsi muri iyi minsi mbese 2021 dufite ibintu byinshi tubahishiye mbese mushonje muhishima tubivanga utubivanga kugira ngo kwa kwikawa ibishyushye urabona ko na le concentré bifite thickness nini so ugomba kubivanga mbere yo kujya gushyushya amata byose uza gufata ikinyonga ataza gufata kandi kanya ko kongera kuza kubivanga ubona mufashije muri rwa rwego rwo gutanga service nziza yes so izi zitwa pinchers ariko benshi bajya bazita ngo ni pincher siko zitwa pinchers nizo dufasha gukora iki ziba zita steamer nizo zishyushya amata so hari uburyo tuyashyushya mu buryo buri professionnel akazana urufuro rwiza ruza kudufasha gukora at wow mu kuyashyushya rero hari n'ubuhanga buhanitse ha ukurikirana sound cyangwa se icyo twita ijwi hari ijwi rizamo iyo rije muri kongera rikuramo ubufite form nziza iyo form ni gufasha gukora ati zitandukanye iyo ukubise gutyo kugira ngo ukubita gutya bifite icyo bisobanura haba hariho bubbles hejuru y'amata kuri rwa rufuro rwa wawe iyo utazimenye ati zawe ntabwo ati yawe ntabwo izimeze neza aba ari byiza kuzimena kugira ngo umere nk'uri gukoresha irangi ubuhanga rero buri mu gusteaminga cyo twita gushyushya amata ezi mwibuke ko step imwe uyikoze nabi babipfuye ya ugomba kuba iyi nayo ni department ya hospitality ugomba kuba careful cyane kuko ibintu uba uri gukora uburi ubumeze nk'umuntu uri gutreating abarwayi so iyo batreatinze neza barakira nacyo kintu tuba twifuza ko abakiriya bacu baza bakabona nk'uko babyifuzaga bakongera bakagaruka tujye gushyiramo ati tujye gusuka amata tuyavange na birya bintu byose mwabonye ikawa condensed milk n'amata ariko amata yagomba kujyamo mu buryo buri professionnel ngira nta shusho kabisa no kurema no nurangiza mbere nk'ukegeza hano mbere nk'ukerekana wa ayayayaya rero izi art ntabwo ari ibintu by'impanuka ni ukuvuga ngo biba bifite nabyo bifite amategeko yabyo kuko mu makawa hari icyo twita hari isomo twita latte art ryigisha bino bintu iri somo rero rikwigisha amoko atandukanye y'ibi bintu designs niko nabyita hari icyo twita hari ibyo usuka nka gutya nk'uko nabikoze ukabona hajeho design hari no kubikora nka kuriya narangiza nkafata utundi tuntu nkarenzaho kugira ngo bizane iyindi design hari no gufata urufuro nka umekawo nyine kugira ngo bizana indi designer none so n'amoko atatu ariko bikomeye cyane biri mu buhanga nicyo twita free pouring ibi ngibi nakoze urabona ko nta n'ikindi kintu nigeze nyoresha ngo nshyireho ntacyo iki nicyo twita free pouring so mu byo twifuza ko abarista bacu bagomba kuzamenya cyangwa se abarista nyarwanda bagomba no kumenya service nkawe mukanya uraza kutubwira ko wanywe iyi kawa yacu natangiye mubwira ko ngiye gukora ikawa yitwa Spanish Latte nayinyweho yumve kandi ufashe mikoro kambumvire
ko ubu ngubu ibagiye muri iyo mumaze gukora mu yumve murabwira that is wonderful yeah niyo kawa ya mbere mu iryoshye gutse so ndengerageza no kunywa n'izindi ariko biratandukanye narimbizi ko araho umuntu agera akanywa ikawa kugira ayikunde bigasaba ko ashyiramo isukari kandi undi kawa ntabwo imwebwe n'isukari actually ntabwo tugomba kujya dushyira tugomba kugira umuco wo kujya tunywa ikawa ifite isukari ariko nkatwe muri business tuba dufite uburyo kidutreatingamo aba clients hari umuntu uza atakunda ikawa ubuzi ngo akeneye caffeine ariko ndayimuha mu buhe buryo ushobora no kubikora gutya iyi ni caffeine nawe ubufasha ariko ukayifata mu buryo bukunogeye byiza rero ni uko twagira wa muco wo kumenya ngo tugiye kunywa iki harimo iki n'iki n'iki bisaba rero tugire wa bakozi bafite bwa bumenyi aguha ikintu anagusobanurira icyo ari cyo so tugiye gukomereza no ku zindi zitandukanye ubu tugiye gukurikiza yitwa gute ubu tugiye gukora art yitwa tulip nk'uko mugiye kubibona mu bintu ugiye kubereka mu kanya buri art zose zigiye zifite amazina ariko iyo tugiye guheraho ni iyi ngiyi yitwa tulip ibi ngibi biroroshye urabona ko hari akantu kameze nk'akarabo bishatse nanayikorera hano gutya tugende sasa so tubwire kubaza ubu gatoya udusitepu ukuntu ugiye kudukurikiranya kugira ngo ni ukuvuga ngo mbere yo gutegura iyi tulip ugomba kuba ufite ubumenyi mu gutegura espresso ikawa yitwa espresso urabona nk'iyi mashini yose yitwa espresso machine ko ni imashini yabugenewe mu gutegura espresso espresso rero ni ya kawa ibanza kuza imanuka nk'umushonge w'ubuki nk'uko nabibabwiye and then iyo umaze kubonera espresso yawe uhita ushyushya amata ukoresheje steam y'iyi mashini izingizi mubona ebyiri zose zikora akazi kamwe yego ibingibiri iyingiyi iri commercial icyo twita kamasho ushobora kuyikoresha muri babiri ugakorera ahangaha nawe ugakorera ahangaha mu gihe kampani bifite abakiriya benshi baba bakeneye ibinyobwa bituruka kuri iyi mashini so ushyushya ya mata umara kuyashyushya mu buryo bwiza ku buryo uribone fomu iza kugufasha gushushanya hariya urasuka amata agahita azaho ariko amata ateberamo indani hanyuma fomu yo igasigara hejuru iyo washyuhije nabi rero fomu iroroha cyane ku buryo ki iyo usutse byinshi byigiraho n'ibindi bikaguma hejuru mu buryo buri budafite shepu nziza cyangwa se n'ubundi ubwo nk'ibisanzwe turabanza ikawa dukurikizaho gushyushya amata yego hanyuma tubikore nyuma mu gusoza ati yawe nabyo bintu ndi buze kubereka ati igomba kuba ifite symmetric igomba kuba iri hagati no hagati ku mpande hangana hasi hejuru hangana nk'ukuntu ugiye kubibereka ariko ndabanza mbibereke ko bishoboka wanayikorera nk'ahangaha nko kunanira igihe dutegereze turere twagiye reka tuyitangire turere bwinshi ariko ubundi ndakumenya hano umenya imwe amini niwe wakundangiye nari nkuzi imbere ariko naza hano nagukura ko nigeze gusoma newspaper imwe utazi kuyikwereka nasomyemo mbona wowe ariko amini ngo waramwigishije nibyo amini igeze kuba umunyeshuri wanjye ariko the guy is very talented aya natwihishe mu mini teacher reka amini atwereke ibintu wamwigishije nagusebya bon ubundi amina wowe uratwereka iki ngewe kuko hano haba harimo ama art menshi reka nze ndaberekamo emoji ndaza kuyibereka mwana niyo ushoboye cyane n'izi zose none bazikora hari izo nshoboye hari izo nashoboye ni nyinshi nshoboye ariko muri izo reka mpitemo emoji ok nta kirahagije emoji
urayibona reka wigira amatsiko urayibona reka turebe mu gitica reka turebe uyu munyeshuri wawe noneho champion wa kakanya uvuye wawe uticha sasa